Kristo Yesu akuzwe. Yesu ni muzima. Nitwa Sera Alphonsine mu muryango w'ababikira b'abadominikani babogeza butumwa muri Afurika, mba muri komunote y'ibyumba niho nkorera ubutumwa. Reka rero mbanze nshimira Imana ingabire Imana yaduhaye nk'abihaye Imana yo kuba imiyoboro y'impuhwe z'Imana. Kristo Yesu akuzwe. Abihaye Imana rwose Imana yaduhaye iyo ngabire atari uko tuyikwiriye, ahubwo ariko yabishatse. Reka nshimira Imana rero kuko uyu munsi yemeye kubigaragaza. Ndi kumwe n'abavandimwe Sandrine na Jean d'Amour, n'abavandimwe banjye bagize ikibazo gikomeye nyuma yo gushakana baza kubura umwana. Banturi ikibazo ndabumva, nyuma yaho mbura icyo nababwira. Nashatse kubabwira ngo wenda mutandukane, numva atari byo byo kuvuga nk'uwihaye Imana. Ndavuga ntariko nzi ko namenye Yesu nyir'impuhwe mu ruhango nkihava. Ubwo nahazaga bwa mbere, umuvandimwe wanyakiriye yarambwiye ati genda. Nari ntarasezerana, nari ndi muri formasiyo. Umuvandimwe wamperekeje arambwira ati genda, ati kandi witegure kuzaba umuyoboro w'abantu benshi. Uyu munsi iryo jambo naryibutse, Imana ikomeze guhabwa icyubahiro. Ntatinze rero reka abavandimwe babagezeho ikibazo uko cyagenze, nanjye nk'umugaragu w'imburamumaro mbohereza hano nta kwemera mfite, numva ntabyizeye. Nuko Yesu anyereka yuko umwizeye, naho ukwemera kwaba ari guke birashoboka. Kristo Yesu akuzwe. Nitwa Ndinkabandi Sandrine, njyewe nyine ubwo nk'uko yabuze nashakanye n'uwo, nzarya nk'abandi Jean d'Amour. Nuko duhura n'ikigeragezo cyo kubura urubyaro. Nuko naho bikundiye ubwo nyine nkajya nzitwara zikavamo zikajya inyuma ya nyababyeyi. Ubwo inda ya mbere ndayitwara igwije amezi abiri n'igice, ubwo nyine njya kwa muganga barayibaga bayikuramo. Ariko dogiteri antegeka kongera kuzasama nyuma y'amezi atandatu. Ubwo amezi atandatu ashize, ubwo nyine narungiye ndasama. Nayo nyisamye igenda nk'uko iya mbere yagenze, nayivamo nabwo barambaga. Ubwo ngubwo dogiteri arambwira ati rero, ati ndi kubona nta bundi buryo busigaye bwo gusama, kuko nyine trompe ya mbere barayifunze n'iya kabiri barayifunga, ati ubwo birarangiye. Ariko ubwo ngubwo arangije arambwira ati simbibwira umugabo, ati mbigira ibanga. Ubwo nabikize ibanga ku mugabo, ariko nyine mbitekerereza Sera Alphonsine na murumuna wanjye wari undwaje, nanga kubibahisha. Ubwo ngubwo birangiye naratashye njya mu rugo, umugabo narakomeje ndabimuhisha. Ariko ubwo Sera Alphonsine nyuma amaze kubimubwira, niwe wanganirije arambwira ati jya kwa Yesu nyir'impuhwe mu ruhango baragufasha. Ubwo nanjye narabyanze kuko nta kintu gishobora kurenga ku magambo dogiteri yambwiye. Ubwo ngubwo nyine mpageze, ubwa mbere baramfashije bampa umuvandimwe turaganira, mugeza aho ikibazo cyanjye akajya mfasha gusenga. Ariko nubwo nasengaga numvaga yuko rwose nta bintu bishobora kurenga ku byo bambwiye. Ubwo ndangije namaze iminsi ibiri ndangije ndataha. Ubwa kabiri nabwo naragarutse, ubwo nabwo bampa umuvandimwe turaganira, ariko nyine akamfasha gusenga nanjye nkasenga. Ubwo nkagenda ndeba n'ukuntu abantu bagenda batanga ubuhamya ibyo Yesu nyir'impuhwe yakoze. Ubwo nanjye njya mu kwizera, ariko nkagirana urubanza n'Imana, nkavuga ati ni gute wampaye uruguzi neza ko bizagenda, kubwo ne tugashinga urubanza. Ubwo ndangije nahaje ubwa gatatu ndagenda, byari mu kwa kabiri. Bigeze mu kwezi kwa gatandatu, ubwo nyine narasamye.
ariko mu gusama ntago nabimenye ubwo nyine najyaga nirwa niryamiye aho ngo kazuba uyu mugabo wanjye akambwira ati meze nk'umuntu twite atujye kwa muganga urebe indwara ufite ndanyije ndamubwira ati kuri radio numvishije amibe umuntu arwara akamera nk'umuntu twite ati niyo naba ndwaye ubwo kubwo ariko nanze kumusuzugura kuko yakomeje kumpata ubwo ndangije ndagenda ariko nkibaza ati se uyu mugabo ni nanda mubwira ko ari iyihe ndwara ndwaye ubwo ndakomeza ndagenda ntago nacitse intege ngeze ubwo nyine mbwira muganga uko ndwaye antegeka kujya gutanga ibizamini maze gutanga ibizamini ubwo ngiye naje kwakira igisubizo bambwira ko ntwite ndangije mbwira muganga ati rero igisubizo muri kuma ntago ari icyanjye ntago bishoboka ati se kubera iki bidashoboka ati igisubizo muri kureba ntago ari icyanjye n'ukindi umuntu byayobye araje yambwiye ati se wowe witwa ndi nk'abandi Sandrine ati ni njyewe ati igisubizo cyawe kiragaragaza yuko utwite ndangije ndamubwira ati rero njya ngira ikibazo cyo kuzitwara zikajya inyuma ya nyababyeyi ndagira ngo nimba bishoboka unyandikire transfer njye kwa dogiteri ubwo bwari uburyo bwo kujya guhinyuza nyine ubwo ngezeyo dogiteri arandebera amaze kureba arambwira ati rero ati ndirimo ati riko ati nihuri nene ubwo ati sigira ibihuri gute arangije arambwira ati yangiriranyije nyine kwigi ry'inkoko arambwira ati inkoko ubusanzwe rigira umweru n'umuhondo ati riko wowe icyitwa umuhondo nta kirimo ubwo nyine nese ndira amarira menshi byari ibyishimo nyine bise byongera bihinduka amarira ubwo arangije cyo kuzarambwiye ati nyuma y'ibyumweru bibiri uzagaruke nidusanga ari kimeze gutyo tuzarikuramo ntago havamo umwana ubwo ndangije nahise mbitekerereza Sera Alphonsine nabwo mutekereza uko bambwiye arangije arambwira ati rero itegura usubire mu ruhango ugende bagufashe ubwacu iminsi ibiri nyine mpitanza ubwo nyine nabwo mpura n'uwo mufasha aramfasha turaganira ubwo nyine nahamaze iminsi ibiri ishize ndataha ariko mu kwizera ndagenda ntegereza ibyumweru bibiri bishize nasubiye kwa muganga ngeze ubwo ngubwo dogita arambwira ati genda usigasire umwana ubundi ndi kubona bimeze neza Kristo Yesu akuzwe atarakomeza hari ikintu gikomeye uwo muvandimwe yambwiye naramubwiye ni nkoyereje umuvandimwe umufashe kwiyakira kubyara byo menya bidashoboka uwo muvandimwe arambwira ati maseri ati rekera kuvuga gutyo ngo tumufashe kwiyakira twe turamusabira umwana Kristo Yesu akuzwe mu kwemera kwanjye guke numvaga bidashoboka wanyemeza ko hazava mu mwana ngaho nakomeze ubwo ngubwo nyine bamaze kumbwira yuko umwana ari mu neza ari muzima naratashye ubwo ngera mu rugo nibwo nabibwiye uyu mugabo kuko nari narabimuhishe ubwo nyine ndangije mwita umwana amezi 9 arashira ndagenda njya kubyara mwita gisingizo Faustine akaba ari uyu nguyu duhetse akaba afite igihe cy'umwaka kingana n'umwaka Kristo Yesu akuzwe twe nzarya nk'abandi Jean d'Amour turuka muri paruwasi ya Rwamiko diyoseze ya Byumba icyo kigeragezo rero twahuye nacyo tumara imyaka 3 umwana nta mwana dufite aho dutuye ku musozi ukatubwira ati aho unyuze ati runaka ntabyara abo twashakiye rimwe natambuka nkabona bafite abana bakuru njye nkicara bikambabaza ati se kuki nashakiye rimwe nabo n'abantu igihe kikaba ikigeze bo bakabyara twe ntitubyare ni ikihe kibazo twaba twaracumuye iki bwo mu rugo ugasanga
kubera icyo kibazo nta mahoro ahari. Ubwo tuza kubitekereza Marcel Rufosina niwe wamubwiye ati nyamara ari ahantu bashaka kugusengera ugasanga mushobora kubona urubyaro. Ubwo rero amaze gutwita yari ari mu rugo akajya amera nk'umuntu urwaye, nza kumubwira ati nyamara uzajya kwa muganga ushobora kufite ibimenyetso by'umuntu utwite. Ajya kwa muganga, ajya kwa muganga, ageze kwa muganga baramupima. Uwo munsi aje bwa mbere nta kintu yigeze ambwira, asubirayo bwa kabiri, niho bwa kabiri yambwiye yuko bamubwiye ko yasamye. Uwo munsi ibyishimo byari byinshi, urumva yuko byahise bihinduka, nyine numva nk'umuntu wari warihebye byahise bihinduka, numva umutima wanjye birakeye. Ubwo umwana baramusengera, umwana aravuka, turamubatiza, bamubatiza Gisingizo Faustin Makosi. Ubwo ngubwo rero ntago nasoza cyangwa se natanga mikro ntabwiye yuko abantu babuze urubyaro cyangwa se abafite n'ibindi bibazo bumva bihebye nta bidashoboka kuri bo. Yesu nyirimpuwe arahari, nibasenge bashikame basabe azabaha. Nicyo nasoza mbabwira, musenge mwizeye azabaha byose biriyo arabitanga. Murakoze. Tukaba twarateguye ishimwe rero ryo kugira ngo dushimire umubyeyi Bikira Mariya wadufashe kuduha umwana. Yego, padiri rero umukuru umuyobozi w'ingoro yakwigira imbere akakira iryo shimwe rya Yezu nyirimpuhwe wakoze igitangaza. Twese twakongera tugashimira Yezu nyirimpuhwe kuko nta kidashoboka. Imana ntabwo yakundaga Sara gusa, n'abanyarwanda irabakunda, nawe iragukunda. Bya bibazo byose utekereza ko bidashoboka, ntacyo Yezu nyirimpuhwe adashobora. Ndagira ngo dukomerezeho, umuvandimwe wanyu mugiye kuduha ubuhamya